Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo Imana yiyungiye n'abari mwese muri Kristo niyaba ikibabaraho ibicumuro byabo. Bigenze bite? Imuhinduye ikivume ku bwacu ikamushyiraho ibyaha. Niki iyo tuvuze ngo Kristo yahinduye ikivume tuba tuvuga iki? Tuba tuvuga ko Imana yabaze ko amategeko yose umwana w'umuntu yica ari Kristo wayishe. Umuntu atsindishirizwa no kwizera byonyine amategeko ayo ariyo yose atabigize mu ruhare. Nuba ngo hari abantu bajya bumva tuvuga iki kintu bakagira ngo turi kuvuga yuko umukristo ntahuriye n'amategeko y'Imana, ariko nubwo amategeko y'Imana ari meza araye arayo umwuka wo gukora ibyo bakora mu cy'akarindwi, ariko nta tegeko na rimwe ndetse nta murimo n'umwe ndetse nta gikorwa na kimwe cya muntu kigira uruhare mu kugira ngo Imana imwemere imutsindishirize imbere yayo. Ahubwo Imana yera itunganye itsindishiriza abanyabyaha bishingiye gusa ku murimo, ku mibabaro, ku rupfu no kwizuka by'umwana wayo Yesu Kristo wenyine. Nuvuga ngo uwo murimo yakoze his active and his passive obedience, kumvira ko ibyo yakoze no kumvira ko ibyo yakorewe, ibyo ngibyo ni byo bihinduka impamvu yo gutsindishiriza umunyabyaha umwizeye. Ibyo byonyine. So rero Paul amaze kwerekana ko nta kindi kintu umunyabyaha ahagararaho iyo ari imbere y'Imana uretse ibyo Kristo yakoze gusa. Ahita yerekana uburyo noneho byaba ari ubucucu ndetse ari ubusazi kwibwira ko uhagarara noneho kugukebwa. Nimba utahagarara kukutica, utahagarara kutiba, nibwo utahagarara kugukebwa. Ubyumva? Kandi kutica no kutiba byo ari n'amategeko noneho unasabwa kumvira umaze kwizera. Yerekana ko rero nuvuga ngo ikintu itegeko ryose ndetse n'igikorwa cya muntu cyose nta ruhare na rumwe kigira mu gutsindishiriza umunyabyaha imbere y'Imana. Ubwo mpamvu rero ngo kuki ngo kutigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Rero Kristo avuga aya magambo ngo data data niki kikundekesheje, icyari kibimuteye nuko wa mujinya w'Imana twabonye umuntu akizwa wari umusutsweho. Rero bavandimwe, icyo nshaka kuvuga ni Kristo avuga ngo data data niki kikundekesheje, icyari kibimuteye nuko Imana ari umusutsweho mujinya wayo kubera ko yarishyizeho ibyaha by'abari mu isi. Uyu munsi rero y'umwizeye kumvira kwa Kristo kugushyirwaho, yandirimba iririmbwa ngo Uwiteka umucamanza yambonyeho amaraso anyita ukiranuka. Yambonye nizeye Kristo atuma mu maso ya kuba naramwizeye bituma mu maso y'Imana ngaragaza nk'uwera de. Nizizo ndirimbo ngo ubu ngubu ngo inkota y'ubutabera bw'Imana ngo yayiteye umutima wa Kristo ngononera gimbye. Muvandimwe, warizeye cyangwa urakibwira ko bizaterwa nuko iminsi izarangira? Reka umbwire ko izarangira nutizera uzarimbuka. Mukagurana kuko Imana yakunze abari mu isi byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha imutera umugongo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Bavandimwe, ngiki cyo bivuze. Aha ariko binatwereka uburyo Imana yanga icyaha ku buryo n'umwana wayo wa wundi yakundaga igihe yari yambaye ikanzu y'ibyaha yamuteye umugongo. Ukibwira ko rero ngo hari abanyavuga ngo yanga Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi, aha se yari yayihagurutseho? Bavandimwe, Imana yicaye imbabazi yarazitanze izitwanga muri amvirope yitwa Kristo. Umuntu wese udahungira muri Kristo ngo ubugingo bwe buhishwe muri we azarimbuka. Ese ubundi kujya muri Kristo ni iki? Hari igihe nabivuga kenshi abantu bakavaho batanabyumvisha. Kujya muri Kristo muri Yohana 6 bavuga ko ari ukwiringira ko uwo ari we yavuze n'ibyo yakoze ari ukuri. Ni ukuvuga ibihe yaje ku isi aje gupfira abanyabyaha, ukamenya ko uri muri bo, uri umunyabyaha kuva mu bworo bw'ibenge kugeza mu gihorihori. Ibyo ukora byose nubwo ubona ari byiza ku munzani w'Imana ari icyaha. Niba rero urahanga utarizera uko kuri ngo ubuze kuri uwera n'umuziranenge biturutse mu kwizera Kristo, ibyo ariko bikwere unabona ikindi gikomeye kivuga ngo nakijwe mu buryo bwombi imbaraga z'ibyaha n'urubanza rwabyo. Ibyo bintu ugomba kwizera none ukizera ko Kristo yagupfiriye ukuri urakuzi. Wakwizeye Yesu Kristo none bikitwa none. Umwami yadukoreye umurimo aratwitangira. Icyaha ngo kuko Imana icyanga.
bityo rero abazabyanga nubundi zabatera umugongo ku munsi w'amateka. Ngo Kristo azaza ngo aje gushimirwa abera be, ngo aje no guhana banze kwizera ukuri ngo bakizwe, ngo azabana igihano kibakorera cyo koherwa ngo bave imbere y'Imana bajye kurimbuka by'iteka ryose.